Ngira ngo niba mubyibuka ku itariki ya 27 z'ukwezi kwa kane, ubwo ni uku kwezi turangije, nibwo hasakaye amakuru n'ibintu byabereye kuri byabereye muri space kuri Twitter. Ngira ngo bumvikanye ni space yahuriyemo abantu benshi bagiye batandukanye, inzego z'umutekano ni benshi n'abantu benshi bajoininze iyi space ya nyuma baganiraga ku kijyanye ni case ya Miss Rwanda. Ngira ngo harimo n'abajudges benshi bagiye batandukanye bagiye bakora mu bihe bitandukanye, bari bahuriye mwaho ngaho abanyamakuru, abantu basanzwe ku giti cyabo, hanyuma ndetse n'abamisi muri rusange, bamwe na bamwe bari bajoininze iyi space hanyuma bavuga ku kijyanye na Miss Rwanda. Ibi bintu bimaze imyaka n'imyaka, bikaba bigiye hanze muri iyi mpera y'ukwezi kwa kane 2022, mu gihe Miss Rwanda imaze imyaka myinshi kandi iki kibazo kirimo cya ruswa igitsina. Hanyuma nkuko narindi kubikubwira muri iyi space, humvikana amagambo avuga ko bamwe mu bantu bari muri iyi space bazi neza ko hagati ya Princekid ndetse na Iradukunda Elsa harimo sex relationship. Reka wenda aba ariko mbyita, ntabwo mbizi niba ariko mu rurimi rw'icyongereza byitwa, ariko reka mbyite gutya. Ni ukuvuga ngo ni ubucuti bushingiye ku gitsina, kugira ngo uze kuza kuba wabyumva. Kuba babonana Iradukunda Elsa ndetse na Princekid ni igitsina, ni ugukora imibonano mpuzabitsina kugira ngo ubyumve. Ni ibintu byinshi byavuzwe. Ngira ngo hari amajwi yasohotse, wenda reka tube tuve muri space, wenda ndaza kuza kuba nanabigarukaho. Hari amajwi yasohotse bashyira mu majwi, ni ukuvuga ngo umumisi navuga ko wenda muri ibi bintu warenganye cyane, umumisi warenganye cyane. Kuri ubu ngubu ngiye no kukubwira ngo ese ibibaye noneho kuri uyu mukobwa, kuri Iradukunda Elsa Miss Rwanda 2017, ese kuri ubu ngubu bimeze gute nyuma y'ibintu byinshi byagiye bivugwa, ngira ngo nagiye mbikugezaho umunsi ku munsi. Ngira ngo amajwi mwumvise hari abamisi batatu bakunze kugendana cyane 2017, 2018 ndetse na 2019. Ubwo ni Iradukunda Elsa 2017, 2018 Iradukunda Liliane ndetse na 2019 ni Mwiza Megan. Abo ni abamisi bakunze kugendana, ndetse hari amavoice atandukanye abantu bagiye bashyira hanze, ngira ngo nayakugejejeho, bavuga uburyo Princekid ngo abakobwa uko ari batatu yari yarabagize nk'ikise. Sinzi wenda inyito nshobora kuba nagira cyangwa se nakoresha kuri ibi bintu, ariko hari amakuru ahari y'izo voice ko Princekid yasambanyaga abakobwa bagera muri batatu. Ngira ngo n'indi bintu byatangiye wenda gutanga effect itari nziza, nka Iradukunda Liliane Miss Rwanda 2018 hari ibintu yatangaje, avuga ko bitewe n'amakuru atariyo ari kugenda ashyirwa hanze ko yaba yararyamanye na Princekid kugira ngo abe yakwegukana ikamba. Avuga ko ibyo byose abantu bavuga ahubwo bishobora kuzanira umuntu ibibazo cyangwa se bikaba icyashya muri sosiyete. Urumva niba bavuga ngo warasambanaga ngo kugira ngo we Miss Rwanda warasambanye kugira ngo ubone ikamba, akavuga ati ni ibintu bishobora gutuma abantu bakwanga cyangwa se n'abafana wari ufite bakakuvaho. Ni ikintu nyine navuga muri make, navuga ngo icyashya, kuba wagira icyashya muri sosiyete. Ngira ngo ibyo ni ibintu uriho urumva. Ni amajwi rero yagiye noneho navuga ko yibanze kuri Iradukunda Elsa, nyuma y'uko ibyo byose bijya hanze Iradukunda Elsa abantu baza kuza kuba navuga hari ibitangazamakuru byayanditse, imbuga nkoranyambaga zo ni ikindi kindi zaje guhindura ibintu byinshi cyane.
Ubusanga umuntu ashobora wenda kuba yakora akantu gatoya ugasanga akagezano henshi agiye atandukanye, ariko ku mbuga nkoranyambaga hasakaye amakuru avuga ko Iradukunda Elsa ari umwe mu bantu baryamanaga cyane na Princekid cyangwa se Ishimwe Dieudonné, kandi ngo niwabo bari babizi ko bakundana, ariko ngo Princekid ntabwo yabyemeraga. Aya ni amakuru yagiye ajya hanze nyuma ya space yabaye ku itariki 27 z'ukwezi kwa kane muri uyu mwaka. Ntabwo nibuka umunsi neza, ariko ni amakuru noneho nyuma yaho yasakaye, benshi baravuga bati burya Elsa ni uku nguko ibintu byari bimeze, ikamba ibintu nk'ibyo ngibyo, hanyuma biza n'ubundi gukongezwa na navuga ko ari la voice n'ubundi cyangwa se ari amajwi yagiye hanze ubwo Mweto Divine Miss Rwanda 2022 ubwo yaganiraga na Princekid ubwo yamuteretaga kuri telefone. Ngira ngo n'ubundi amajwi warayumvise yakugezeho ukuntu ibintu byari bimeze. Kuri ubu ngubu rero bimwe nakubwiye ngo biri kugenda bitanga impact mbi cyane, biri kugenda bitanga impact mbi cyane. Miss Iradukunda Elsa ni umukobwa uri mu bihe bitamworoheye habe na gatoya. Amakuru dukura muri zimwe mu nshuti za hafi za Iradukunda Elsa zidutangariza uburyo uyu mukobwa ibi bintu byamwafektinze ku rwego naho kugira ngo abe yatembera muri karitsiye cyangwa se abe yasohoka mu rugo abe yakora akazi nk'abandi bantu bagiye batandukanye bitewe n'ibi bintu abantu bamukizeho cyangwa se ibintu byatangajwe bikaza kuba byamenyekana, ni ibintu bitamworoheye cyane ibihe Iradukunda Elsa arimo. Ibaze kugira ngo noneho abe yatekereza no gusohoka mu nzu cyangwa se kuba yajya hanze ngo yumve ari icyashya, tese ubu bantu bari buze kuza kuba bambona kandi ndiho ndarengana, ubu koko baraza kuba babigira gute? Urumva ko ari ibintu bikomeye cyane. Hanyuma ngo n'ibindi bitekereza abantu bagenda bamwoherereza n'ubundi muri za DMs we kuri ku ma WhatsApp ibintu nk'ibyo ngibyo, noneho biramutse wenda tuvuge byibura biramutse ari byo, ngahibaze noneho gukomeretsa umuntu umeze gutyo. No kuvuga hari n'amakuru ahari ngo yamuteye inda ibintu nk'ibyo ngibyo, ntabwo ari njye ndi kubihimba, ibitangazamakuru hari ibitangazamakuru byabyanditse, hari ku mbuga nkoranyambaga makuru menshi cyane, ariko kandi ibyo byose abantu bashatse amakuru bivuye kuri space yabaye ku itariki 27 aho batangazaga ko hagati ya Iradukunda Elsa ndetse na Princekid hari sex relationship. Ndetse ngo byageze igihe yiyakira, kuko urabona babakobwa nakubwiye uko ari batatu ni inshuti cyane, kandi ngo Princekid yakundaga kuba yagerayo. Ibyo ni ibintu mwabantu mwayo n'amakuru ahari, ntabwo ngishadu ari njye ndi kubihimba, ko yakundaga kuba yagerayo ngo aza kuza kwiyakira bitewe navuga ko ari nk'ingeso ya Princekid. Urumva wenda ari byo yarasambanyaga Elsa, hanyuma agasambanya na Iradukunda Liliane ndetse na ni mwiza Megan, ngo yageze igihe ariyakira. Niko amakuru avuga ngo bitewe n'ukuntu yumvaga amukunda cyane ndetse n'ukuntu ngo yagiye amubeshya ubukwe ko bafitanye ubukwe, bigera naho abantu bavuga ko atwitinda nkuru ngo ari hafi kwibaruka, ngo ababyeyi ngo ba Iradukunda Elsa ngo bumiwe. Ibaze ibintu nk'ibyo ngibyo imbuga nkoranyambaga gusa ni ibintu navuga ko n'ubundi Princekid nyine dosiye igikorwa kugira ngo hakusanwe ibimenyeso iribu koko irebe niba ibi bintu koko bivugwa kuri uyu mugabo ari byo. Ariko kuri ubu ngubu uyu mukobwa Iradukunda Elsa ni umukobwa uri mu bihe bitamworoheye habe na gatoya, ibintu byamutushije cyane. Ngira ngo nk'uko maze kukugezaho Iradukunda Liliane amagambo ubwe yitangarije cyangwa se ibintu navuga ko we yatangaje avuga ati umuntu yasara, ngira ngo wende Liliane nta nubwo wende yanakunzwe kuvugwa cyane muri ibi bintu, usibye kuvuga ko Princekid yabasambanyaga wende ari batatu n'ubundi kubera ko ari inshuti, ariko amagambo yatangaje noneho ushobora kumva uburemere noneho ikintu kiri kuri Iradukunda Elsa.
kuvuga ko noneho atwite inda, kuvuga ko basambanaga irira mugize nk'akarima k'igikoni abikora uko ashatse, kuvuga ko atwite kandi ubusanga abana bakiri batoya, nubwo ubusanga wenda bari mu myaka 20 ariko ubusanga batarakura cyane ngo bagere mu myaka za 27 gutyo, nyine ku buryo wumva ko ari umukobwa ukuze cyane, urumva ko kubyakira ni ibintu bikomeye cyane kuri Iradukunda Elsa. Abantu bagakwiye kuba bahagarika ibi bintu kuko birababaje cyane, ndetse biri gukomeza gushengura Iradukunda Elsa bitewe n'aya magambo ari gukomeza amuvugwaho, bavuga bati Princekid yari yaramugize gutya, yari yaragize gutya, mu gihe abantu benshi bavugaga bati ukuntu yitondaga ibintu nk'ibyo ngibyo, urumva ko bikomeye cyane kuri we kubyakira. Ngayo nguko ni inkuru nkugejejeho, niyo nkuru nari naguteguriye kuri Iradukunda Elsa, aho kuri ubu ngubu atorohewe cyane, aho kuri ubu ngubu mbese yumva ko ari nk'umuntu wenda utagakwiye kuba yagakwiye kuba yavugwaho ibi bintu bitewe n'uburemere ibi bintu biri kumushengura cyangwa se biri kumubabariza umutima ku rwego rwo hejuru, ngo biri no gutuma atekereza nabi muri we bitewe n'ibi bintu biri kugenda bimuvugwaho. Abantu rwose bagakwiye kuba babihagarika. Ndagushimiye cyane, nitwa Shadu, iyi ni Shadu 250 TV. Reka maze nkurarikire, niba utarakanda subscribe kandi subscribe, like, share ndetse na comment, kugira ngo nitujye dushyiraho inkuru w'ujyu wa mwambere bagende bazikurikira 5 kuri 5. Astra Vista, Jables Witeka akomeze abarindi.